Yewe Paul Kagame ndahiriye urwanda kumugaragaro ko ntazahemukira Republika y'u Rwanda ko nzakurikiza nkanarinda itegeko nshinga n'andi mategeko hasigaye amasaha abarirwa ku ntoki Umuyobozi abanyarwanda baherutse guhundagaza amajwi ngo yongere abayobore Paul Kagame yongere kurahira kuyobora muri manda cy'imyaka 5 iri imbere ni umunsi udasanzwe unateganijwemo ibidasanzwe ku cyumweru tariki ya 11 Kanama muri stade amahoro yanavuguruye ikajyanishwa n'amajyambere Rwanda ruganamo ibiteye amatsiko ni byinshi ariko ku isonga haza ijambo rya Perezida Kagame uzabarahiriye kuyobora abanyarwanda ku nshuro ya gatanu nyuma y'izindi ndahiro yakoze mu mwaka w'2000 2023, 2017, 2017. Kwa gatandatu ku itariki 22 Mata mu mwaka w'2000 nibwo bwa mbere Paul Kagame yarahiriye kuyobora u Rwanda hari mu nzibacyuho. Hari yashize iminsi mike Pasteur Bizimungu wari Perezida yeguye. Paul Kagame amaze kurahira yavuze yuko inshingano za mbere ari ugushimangira ubumwe bw'abanyarwanda no kurwanya amacakubiri. Yasabye ibihumbi by'abanyarwanda bari bakiri mu mashyamba ya Kongo gutahuka. Kugira ngo bafatanye n'abandi kubaka igihugu. Mu magambo ye icyo gihe ati muze dufatanye kubaka igihugu cyacu. Ndasaba kandi abanyarwanda bakiri muri Kongo bagifite umugambi wo gushoza intambara ku gihugu cyabo musigeho mugaruke mu gihugu. Icyo gihe Perezida Kagame arahira bwa mbere ingabo z'u Rwanda zari zikiri ku butaka bwa Kongo aho zaragiye guhashya abasize bakoze jenoside yakorewe abatutsi bari bakigaba ibitero byo guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Paul Kagame itujya yavuze yuko u Rwanda rudakunda intambara ariko rudashobora gutega amaboko ngo ruterwe rwicayi. Icyo gihe mu magambo ye nabwo yagize ati abo banyarwanda nibaramuka bemeye guhagarika ubwicanyi no kwangiza ubuyobozi bwa Kongo nibuhagarika gutera u Rwanda cyangwa se gufasha abashaka kurutera ikibazo kizaba gikemutse nta mpamvu nimwe ingabo zacu zaba zifite yo kuba muri Kongo. Nyuma y'imyaka 5 ingabo z'u Rwanda zaje kuva mu gihugu cya Kongo hari hamaze gusinywa amasezerano yo guhagarika intambara. Ubwo yari amaze gutorwa mu matora rusange ku nshuro ya mbere, Perezida Paul Kagame yarahiriye kuyobora u Rwanda ku itariki ya 12 Nzeri mu mwaka 2023, aniyemeza kwihatira gushimangira umwe bw'abanyarwanda n'ibyagirira akamaro bose. Yewe Paul Kagame ndahiriye u Rwanda kumugaragaro ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe ko nazahemukira Repubulika y'u Rwanda ko nzakurikiza itegeko nshinga n'andi mategeko ko nzihatira gushimangira ubumwe bw'abanyarwanda ko nzubahiriza mbikuye ku mutima inshingano yo guhagararira abanyarwanda nta vangura iryo ari ryo ryose ko ntazigera nkoresha ububasha nahawe mu nyungu zanjye bwite ko nzaharanira iyubahirizwa ry'ubwigenge n'uburenganzira bw'ibanze bwa muntu n'ibyagirira akamaro abanyarwanda bose nintatira iyi ndahiro nzabihanirwe n'amategeko Imana ibifasheho. Mu ijambo rye ryo kurahira Kagame yashimangiye intego ze zo kongera kubaka igihugu nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka 1994 yibanze ku bikorwa by'iterambere ubumwe n'ubwiyunge ndetse no kurwanya ruswa. Yagarutse kandi ku mikoranire n'amahanga mu guharanira amahoro n'umutekano mu karere. Ubutumwa bwo kubaka u Rwanda yongeye kubugarukaho ku itariki ya 6 Nzeri hari mu mwaka w'2010 ubwo yarahiriraga kuyobora u Rwanda muri manda ya kabiri. Jewe Kagame Paul ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda ko nzakurikiza nkanarinda itegeko nshinga n'andi mategeko ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe ko nzaharanira amahoro n'ubusugire bw'igihugu ko
nzashimangira ubumwe bw'abanyarwanda ko ntazigera nkoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite ko nzaharanira ibyagirira abanyarwanda bose akamaro nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko imana ibimfashemo ubutumwa bw'ingenzi yagejeje ku bihumbi byari byakoraniye muri stade amahoro nuko urwanda rwunze ubumwe kandi abaruhanurira kugana habi bibesha cyane Perezida Kagame yavuze yuko abita yuko bashaka guteza imbere Afrika bayireba mu buryo butandukanye nuko iri bitwaje demokarasi. Icyo giye mu magambo yagize ati ubunararibonye bwo gutangirira kuri zero bwatweretse ku iterambere ryihuse rishobora kugerwaho iyo abaturage rireba babigizemo uruhare. Icyo ubwacyo ni igikorwa cya demokarasi. Yakomeje agira ati ntabwo ushobora kugera ku iterambere rirambye bitagizwemo uruhare n'imiyoborere ishingiye kuri demokarasi. Uburenganzira mu bya politike butajyanye n'igabanyuka ry'ubukene n'iterambere ry'imibereho myiza y'abaturage ntacyo bwaba bumaze. Muri Afrika twugarijwe n'ibibazo byinshi ariko ntabwo icya mbere ari kuba nta demokarasi hari. Icya mbere kitubangamiye ni ubukene. Nyuma yo kuvugurura itegeko nshinga akemererwa kongera kwiyamamaza, Paul Kagame yatsinze amatora yo mu mwaka 2017 yarahiriye muri stade amahoro imbere y'abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda hari ku itariki ya 18 Kanama mu mwaka w'2017. Yabanje gushimira abaturage bamutoye ashimira abo bari bahanganye mu matora. Yewe Kagame Paul ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda ko nzakurikiza nkanarinda itegeko nshinga n'andi mategeko ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe ko nzaharanira amahoro n'ubusugire bw'igihugu ko nzashimangira ubumwe bw'abanyarwanda ko ntazigera nkoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite ko nzaharanira ibyagirira abanyarwanda bose akamaro nintatira iyi ndahiro nzabihanirwe n'amategeko imana ibimfashemo. Ubutumwa yagarutseho nuko abanyarwanda bari barajwe ishinga no kubaka igihugu cyabo bityo ko ntawe babona nk'umwanzi yaba imbere mu gihugu no hanze yacyo. Icyo gihe yagize ati twakoze cyane tutizigama kugira ngo twubake igihugu cyacu mu mwuka w'ubwumvikane nta n'umwe dusize inyuma by'umwihariko abagore n'abagabo bafite uburenganzira n'amahirwe ngana. Uyu munsi nta u Rwanda rubona nk'umwanzi yaba imbere mu gihugu cyangwa se hanze yacyo. Buri munyarwanda afite igihugu kandi buri gihugu dutsura ubufatanye. Yongeye ko abanyarwanda bashyize hamwe bityo ko washaka kubacamwe ibice ntaho yabamenera. Mu magambo ye ati ibyashatse kuduhungabanya bihereye imbere mu gihugu cyangwa hanze yacyo by'umwihariko bigamije kwimakaza politiki y'amacakubiri no kudutesha agaciro byatumye abanyarwanda turushaho kwiyemeza no kugaragaza icyo dutekereza babinyujije mu matora. Igihe cyose twarwanye urugamba rwo kurinda uburenganzira bwacu dukora ikitubereye kandi nta gushidikanya ko tuzakomeza kubikora. Kuva mu mwaka w'2003 ubwo habaga amatora ya mbere nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi Perezida Kagame amaze kurahira inshuro eshatu bikabera muri stade amahoro. Inshuro zose stade amahoro yabaga yuzuye ku kigero gishoboka. Mu mwaka w'2003 Perezida Kagame yarahijwe na Simeo Rwagasore wari perezida w'urukiko rw'ikirenga hitabira abakuru b'ibihugu na za guverinoma 9. Mu mwaka w'2010 Perezida Kagame yarahijwe na Aruzia Cyanzayire wari perezida w'urukiko rw'ikirenga hitabira abakuru b'ibihugu na za guverinoma basaga 16.
ubwo Perezida Kagame yarahiraga muri 2017 hitabiriye abakuru b'ibihugu basaga 17. Icyo gihe arahizwa na Professor Sam Rugege wari Perezida w'Urukiko rw'Ikirenga.